Muhamagara abatahira b'iwacu kugira ngo babwire Claudine izo Yakobo amazina yazo, kuko nabyo akeneye kuzimenya. Ye nzokanda kanda ye kandagira nkabigerera mbonwa kanihira buhiva akavuza impundu nkunda abagenzi agatamba inganji ye rugina rw'amarere rwamuze amabere maremare maribori yayisabye amabondo ku mubiri bambe turajya inama na marirwa. Ngwino se rutete babanguriye rutanga ngwikunde ibyari bitare n'amagaje iranga yibyarira amajana ibonye ko bayiteye akabara mu gahanga kabure ryangombe ry'inka ryahumurije ubukombe zanze kunyura mu rutoki ngo idatonyangirwa n'ibitonyanga ikanduza amagaju ishyamba ryahiye ryahindura turaryahiriye abarigenda abatarigenda bahiye inzara n'uburenge ngwino rucogoza mpunzi yateye abahinzi ubwoba kiziranga zirahinduye zirahiga. Ayo ni amahamba y'inka mwokabyara. Ngaho cyangwa ino rucogoza amanzi yateye abahinzi ubwoba kiziranga zirahinduye zirahiga. Zirimo inka y'inkorongo yakomye inkoro hasi ijuru ribyara imihindagaro. Nirutebe rw'imihigo intwari zeta iminega rwa muhirwa n'imbuga. Iyo nka nimba na rudahinyuka bifuza abanyabihogo. Dore Imana yayiremye mu nziza. Imanzi ziyikwira ku mubiri zivugwa muzogeze mutakara. Izo ngabo ziremyeho umugaba zikamenya umugambi wo gutabara. N'inyange zanogeye amaso n'inyambo ureba ukaribagira. N'ingeri zidaturwa n'ingabo mbi. Nimbona rutebeza mbuga. N'isati inyoshereje amanywa. N'ibara ritatseho urubera. Ni umuheha utemba ku mubiri. Ikaba irembo ryezemo amariza. Ihe! Abakobwa bacu barayisingiza bakayisasira ngo izakunde itangira igihugu na Kagame agabe nk'abanyarwanda. N'ingamire y'ingangara ingoma zigangira atera ibitambwe ibitambaro bigasimbuka abatayitunze bagatundagara abanzi bakayekenyera amenyo. Erega ngo zirimo n'utuyutijana zikabamo urutuku rwa gitukuza kigembe zikabamo iz'ingenzi ziruta zose ikazirusha urugore. Iyo ngo ugira urugore ijyana ku rugendo ikagira n'urwo ijyana ku ishyamba ikagira n'urwo itahana ibirori urundi n'urwo ababyeyi wangerewe rutabaga imihigo intwari zeta iminega rwa muhirwa n'imbuga. Iyo nka nimbona rudahinyuka bifuza abanyabihogo zikabamo n'iz'uruhehemure umwami ruhemacuro yaziremye ari umuhozi zisumbiye amahame zihanije abarasi zabaye urweza amahembe nyirazo rutinze itamira abavugaga kurata nibatuze zibahake ntawe ukizihangara zihorana ishya mu nziza kurya zigiriwe n'imanzi Imana irema akagabo. Yemwe abadatunze umuhozi nimutuze amarere dore haje amariza y'ingeri ingoma zasanganira rutimira zotora ingoga rwa nyamwigema wa rugamba. Iyo nka nimbona rudahinuka bifuza abanyabihogo zikabamo n'iz'uruhehemure. Iyo niyo rutebeza mugani rwa mpabuka n'impangazamihigo induru ntiyumva ngo ituze indiriki rwatashye mu rwoga urwamo rusanganira impeta impundu zikwira mu gihugu igisekiranye zirusha bitabumvise inkongi ivuze imuhira nibwo inyarabigo zirahira abahizi bahamagaza inka zimurambo mwimira ntiyazikerereza zikabuza impingasi ndabaro zirisonga ingabo nziza zirangamiye igisha nibwo impundu zivugiye akarambo n'amazi bati nimutuze muhumure amazi muyiharire imvubu inyama zibahaza umuhumuro zifite amaso arambye isuku n'amahembe aharambuye zikebutse nyirazo rwogera n'ikamba yambariye ingabo n'ishoro ibyirukanye ubwiza n'ijana ritashye umuhoro n'inyamibwa idakumirwa n'urwo inyamba bazongera umwana agura inka zisubirana bene zo Kagame zihaza umuhumuro. Reka nyicutse mpamagara indamutsa simbarirano ni nziza izirusha urugore himbaje inkiko ibuza guhumeka amashyi mwokabyarama. Maze rero munkundire cyane ntanga inkuyo kwa databuja ankundire yegere ejuru maze muhereze inkuyo acyura amashyi mu yandi akira databuja. Databuja arakoze cyane. Ntabwo wakwitwaza, hano dufite abikorezi, reka wa mwikorezi wacu agutwaze usubira mu rwuri. Yego databuja arakoze, kuko ibitugu byahetse inka ntago byaheka n'inzoga. Reka nsubire kwa data gusaba umugisha. Ndi inyamibwa mukobwa, ndisoza mihigo, ndi inkotanyi y'amarere, ndi intwari byahamye yarwuhira bisaka, ndi batabazi simbangamira abatasi baneje inka z'urukara zananiye abaswa nka barwema rw'umunzenze. Ndi rutajya imitima ingamba zamije imituku, ndahamye ndakwiye, ndi ishyaka, ndi initi, ndi icyogere, ndi intyoza, ngenda muzi imbere singenda muzi inyuma, ndi rudakenga bavuga imihigo rukema amanzi batijana, ndi umushumba ndi umutahira icyurizo yaragiye agahemberwa izo yarongoye. Umva ndi umusizi usiga abasize bagasigara basiganirwa no kumusanga, ndi umusizi si ndi umusinzi, ndi umusizi utari umusazi, ndi umusizi wabigize umwuga, ndi umuhanga mu by'ubuhanga, ari wo wahanzwe na nyiri ubuhanga, ni intore sindi ikigwari, ijabo ryanjye rimpa ijambo. Nitwa Iyakaremye Marceline wa metero hari indi ntwari, wangira imandwa ngira imandwa, ndabira bukenda burabukira burungu bwa biri hanze bya bitare nka umwuzukuru w'abasinga. Amashyi mwe kabyarawe. Data unkundire cyane kore kuri inkoni yanjye ihesha umugisha. Murakoze cyane, murakoze data arakoze cyane kungororera, maze murakagira Imana n'amashyo. Ubutaha ni mu bishima muzongera mu ntumire. Murakoze.